Inshuti bakunzi ba MK Hiroshi, umunsi ngiye kubereka iyi video uburyo kiyakozemo, ukuri akantu ku kandi, kugira ngo nawe uze kubasha kuba wabyikorera. Uraza muri application yitwa CapCut, uze uhite ukirika ahangaha kuri new project. Urahita ushyiramo video washutinze, ushyiramo video washutinze gutya. Aha noneho urabibona ni uku nguku yayishutinze. Noneho turahita tuza ahangaha hano itangirira, hano tuza dukirikeho hano kuri video, dukande hano kuri split, maze duhite tuyikatamo kabiri. Duhite tuza hano ku kambere tugasibe kubera ko ntacyo kakimaze. Noneho turahita tuza ahangaha hano, ubona ahangaha hano aho, tuhite dukanda hano kuri video, tukande kuri, duhite tugasiba, ntacyo kakimaze. Turahita tuza ahangaha muri overlay, hano muri overlay tuza duhite dushyiramo aka kantu. Uragenda nawe uhite ukadownloadinga kuri browser yawe, maze uhite uza uhite ugashyiramo gutya. Noneho urabona ko ukuntu kameze. Turahita tuza tugakirikeho hano, duhite tuza duscrolling hasi, tuza hano, tuza ahangaha kuri ahangaha, duhite tukagira, duhite tugahagarikisha gutya, tuze tugakoreho, duhite tuza tugakore, duscrolling hano hasi, duhite tuza dukoreho hano, maze duhite tuza hano turi, tuze hano kuri mirror. Noneho turahita tuza twisubirire inyuma, noneho duhite tuza tukagireho neza gutya, maze tugahagarikishe neza utya gutya gutya, ukuboko gutya. Noneho turahita tuza, duhite tuza duscrolling hano hasi, tuza ahangaha handitse remove BG, duhite tuza hano tukande hano kuri chroma key, maze duhite tuza duhite tukajyana hano gutya akangaka, maze duhite tuza akangaka duhite tugakoraho gutya. Turahita tuza dusubire inyuma gato ahangaha hasi, duscrolling hasi hano hasi, duhite tuza ahantu handitse adjust. Ahangaha turahita tuza, ahangaha turahita tuza duscrolling, duhite tuza ahangaha, duhite dukanda ahangaha ku ntuze hano ku cyatsi kibisi, duhite tuza dukureho, dusubize inyuma gutya 100%. Duhite tuza dusubire inyuma, dukande kuri OK, duhite tuza tugahita tugakurura neza gutya gutya, byibuze ku buryo ki kaza kuba kameze gutya. Noneho reka turebe ahangaha, urabona ko n'ubundi nta kirahinduka, ariko turahita tuza duhite tubikora neza. Aha noneho turahita tuza, icyo dukora ni kimwe, turaza ahangaha duhite dukora screenshot, duhite dukora kuri screenshot maze dufotore. Noneho duhite tuza ahangaha hano, maze duhite tuyikora neza iyi screenshot, uburyo tuyiringanizamo neza gutya ahangaha, byibuze iza kuba imeze neza, bino byose bitariho, ize kuba imeze neza ireshya nuko wayifotoye muri gutya. Noneho duhite tuza tuyemeze, maze duhite twisubirira muri CapCut yacu. Turahita tubanza tureke yisavinge, noneho duhite tuza dusubire hano muri CapCut yacu. Ahangaha turaza ahangaha kino tugikate kubera ko cyabaye kirekire hano gutya. Aha hano kuri dushyiremo ya foto yacu, duhite tuyiringanizamo neza ahangaha, byibuze hano muri screen neza ahangaha hano, uburyo ki iza kungana na video neza gutya uku. Noneho turahita tuza duhite tuyikurura, tuyizana ahangaha gutya gutya, byibuze ku buryo tuyiringanizamo neza gutya. Noneho ahangaha icyo dukora, turahita tuza duhite tumanuka hano hasi kuri remove BG, duhite tuza hano dukande hano kuri chroma remove. Ahangaha turahita tuza, noneho duhite tuza hano dukande kuri brush. Ahangaha turahita tuza ahangaha, duhite dufata akangaka ku buryo kikaza kuba gatoya. Turahita tuza, noneho duhite tuza ducropinge hano neza ahangaha gutya neza, aha gutya, witonda ucropinge neza. Ahangaha ngiye guhita nihutisha kugira ngo byibuze video itaza kuba ndende, ariko nawe uraza kuwitonda nyine urebe ko wabikora neza. Rero urabona ko biba byasoje, we urahita ukomeza. Rero duhite tuza tukande hano kuri OK, maze urabona ko byahise bicamo neza ahangaha. Urabona ahangaha. Aha uraza, icyo ukora, uraza aha noneho ku buryo ki uza ugahita usubiza inyuma gake gutya. Aha hano, ahangaha hari ikosa twakozemo, duhita tuza ahangaha gutya. Aha duhite dusubira inyuma nanone, duhite tuzana hano cropping, hano ducroppingeho hano gutya. Aha gutya. Wowe uri kunyumva mushyashya, yewe unyite Namuru, maze ukande kuri like, ukande no kuri subscribe kugira ngo byibuze video nzayashyiraho ujye uhita uyibona mu ba mbere. Aha urabona ko ahangaha bihise bitungana neza. Noneho reka duplayinge turebe uko byagenda. Uku nguku ni video nayikoze. Ukande kuri like, ukande no kuri subscribe kugira ngo byibuze video nzayashyiraho ujye uyibona mu ba mbere. Kandi nanone ukande kuri iyo nuze kuri iyo ukande kuri iyo video ngiye kubashyirira iburyo aho ngaho, maze nayo uyirebe, ni nziza. Sawa, murakoze cyane.